Mbanje kubasuhuza nshuti bakunzi ba Desani Rwanda. Ni kuri urubuga ruca ibiganiro bitandukanye, harimo filimi, harimo comedy, ababyinnyi ba moderne, traditionnel, tukabanyurizaho n'ubworozi bw'imbata. Ariko nanone uyu mwanya tunejejwe no kubamenyesha yuko twahinduye. Iyi channel tugiye kuyirekera ab'imyidagaduro, noneho abashaka gukomeza gukurikirana iby'ubworozi tukajya tubisanga kuri Desani Rwanda Farm. Aho niho tugiye kujya tubiza iby'ubworozi, aho tugiye kujya tubashakira amakuru y'ibintu bitandukanye, ibyo tudafite hano mwari musanzwe mumenyereye, tukaba twabazanira ibindi bijyanye n'ubworozi, tukabazanira abashobora kubaganiriza bakabaha amakuru kuri ibyo bijyanye n'ubworozi tutamenyereye. Nanjye ibyo nzi nzabafasha, kandi nawe niba wumva hari igitekerezo, inama se cyangwa se ubufasha watanga, nta kibazo rwose, ni karibu, ni channel yanyu, aho buri wese azajya yisangamo ku bijyanye n'ubworozi. Igitekerezo nk'uko nari mbivuze haruguru, ubufasha, inama se cyangwa se n'ikiganiro waba wifuza guha abandi, uratwandikira muri comment kuri nimero twabahaye turaza gushyiraho, duhane ibitekerezo, wanayihamagara kuri WhatsApp nabyo irakora, kuyihamagara nabyo nta kibazo. Murakoze cyane, duhurire kuri iyo channel ya Desani Rwanda Farm. Murakoze, ariko n'abakunda imyidagaduro, ku bakunda imyidagaduro namwe ntimusigaye, muzakomeza mubikurikire kuri Desani Rwanda, hazajya hanyuraho ibintu byinshi bitandukanye byiza, abasitari muzababona, filimi nziza.